turacyari mu ijambo ryo gushima twaba twishimira nde twishimiye umukuru w'igihugu cyacu Kagame Paul wakoze kudusura mu karere ka Nyabuyo wadusuye turasusuruka batuzaniye n'imvura ndagushimira mubyeyi wankuye ahakomeye wankoreye mu kigega cyawe bwite n'ikigahuhwe n'umuyaga wandemeye umurimo nkura mu bucakara bwo gusabiriza nasanze uri inkingi y'igihugu wankijije igisuzuguriro muri rubanda waranyambitse baratangara nitera igitenge nkubita igitwenge ntore y'ikirenga akomeza utuyobore uwampaye nk'ipfundo ry'ubucuti gahore ku ngoma wanyubakiye inzu y'amatafari ahiye itatse ibirahuri ndatabuje akiri ibisingizo byawe ngwino biganza bigaba ituze gahorana insinzi aburusha imiyoborere myiza biguhara bikangura batera uri umugabo wahaye abagore ijambo uti ntimusigare inyuma ku buringanire umukobwa n'umuhungu bijye bose nta uhejwe abakubaza manda sibo mana yagusize amavuta abaturarwanda tuzaguha manda z'amategano cyo kubara ufite ubuhanga watwegereje amazi meza uti nimwisukure mubonereho kwesa imihigo muture neza ku midugudu turwanye ibizi wubatse amashanyarazi bikombe bigire byinshi wakuye abana mu mihanda abakecuru n'abasaza badusanganije urukundo dusubiza mu buzima busanzwe muri dusasirane matora Rwanda form watwambitse inkweto nta ukirwara amavunja wubakiye abatishobo uhemba bice rucenyakatsi kuri no kumaza usakaza amabati n'urwererane wongeye ubwisungane mu kwivuza ariyo mituweli ingabo y'ubuzima ubuntu bw'inka waje neza usohokana rutagwabiramishikishe marya amasuka utihingura ahirwa ngo uhaye n'ifumbire ikomoka ku nka twihangira umurimo turengera ibidukikije Kagame Paul imbere kuri byose mu itegeko nshinga no